Dore nta nshuti nta muvandimwe wo kwizerwa, mbese isi yamye gutya tya. Ubutunzi, ubutindi, urwango rwo mu mitima nibyo birimbuye isi. Tinya umuntu, tinya umuntu ukwereka inzira ayinyuramo bikamubabaza, atera intanga akakuzitira, akaguteranya kuba mwamenyanye. Uwo muntu yemwe, uwo muntu ntagushuke. Uwo muntu yemwe, uwo muntu ntagushuke. Uwo muntu yemwe, uwo muntu mwana ni mubi. Uwo muntu yemwe, uwo muntu yeye, aho uzajya ntihazajya, nshuti yanjye, ni mu busaza. Aho uzajya ntihazajya, nshuti yanjye, urimo urasaza. Aho uzajya ntihazajya, nshuti yanjye, ni mu busaza.